Muraho neza, tubahaye ikaze kuri uyu muyoboro wa Soma Bibiliya. Twishimira ibitekerezo byanyu mutugezaho, kandi ibi ni ibitekerezo byiza cyane. Niba ari ubwa mbere mudukurikiye, ntimwibagirwe kwiyandikisha, bityo muzajya mubona ibiganiro bishya mu gihe bishyizwe ku murongo. Ingingo y'iki cyumweru iravuga ngo Yosefu Karosi. Yosefu Karosi. Reka dusenge. Data wa twese wo mu ijuru, urakoze cyane kubwira isomo. Fungura umutima wacu kugira ngo turusheho kuryakira no kuryumva. Nyamuneka udufashe kugira ngo turishyire mu bikorwa. Ni mu izina rya Yesu tubyambaje, amen. Bavandimwe inshuti, Yakobo yakundaga cyane Rasheli, yakundaga kandi Yozefu mu bandi bahungu be bose, kuko yari umuhungu w'ubusaza. Benyamini murumuna wa Yakobo icyo gihe yari akiri muto cyane. Byongeye kandi Yozefu yari akiri muto ariko afite umwuka rwose mwiza. Ibi byari bitandukanye n'imico mibi no gutukwa kwa bakuru be bari babana icyo gihe. Nubwo ibikorwa n'amakosa bibabaje Imana, ariko nta kitakoze ngo igirire neza uriya muryango. Muri iri somo turaza kubona ingingo zikurikira: inzozi za Yosefu, Yosefu agurishwa, Yuda na Tamari, Yosefu afungwa. Turaza no kureba inzozi za Farawo. Reka turebe ingingo ya mbere ivuga ngo inzozi za Yosefu. Yosefu ararota, arota inzozi, azirotorera bene se, barushaho kumwanga. Tubisanga mu itangiriro 37 umurongo wa 5. Byagaragaye yuko Yesu amaze kubwira se imyitwarire mibi ya bakuru be, byagaragaye rwose ko Yakobo ari we se wa Yosefu yashakaga gushyira hejuru umuhungu we mutoya. Imfura ya Rasheli, umugore yakundaga cyane kurusha bakuru be aribo bene se, byagaragaye ko yari ashaka rwose kumushyira imbere. Abavandimwe be babonye ko se amukunda kurusha be kubarusha, baramwanga kandi ntibashobora kuvugana nawe mu mahoro. Kugira ngo ibyo bishoboke, Yosefu yarose inzozi ebyiri zimwerekana ari umutware wa bakuru be. Yakobo we byasaga naho atanyuzwe n'izo nzozi, ariko yatekereje ku bisobanuro by'inzozi n'uko byaba bizashoboka, n'uko aricecekera arekeraho. Bavandimwe turasanga uko ibyo bibazo by'inzozi n'ukuntu abavandimwe ba Yosefu bababaye nyuma yaho bashaka no kumugurisha, ndetse baramugurisha. Tangiriro 37:36 aravuga ngo baba Midiani bajyana Yosefu muri Egiputa, bamugurirayo na Potifaro, umutware wa Farawo watwaraga abamurinda. Turabisanga itangiriro 37:36. Iri somo riravuga neza ibyerekeranye n'ukuntu ibintu byihuse ku byerekeranye n'igurishwa rya Yosefu. Icya mbere, Yakobo yohereje umuhungu we Yosefu gusura bakuru be, noneho hanyuma umugabo ahura na Yosefu kubw'amahirwe amubwira aho asanga bakuru be. Abavandimwe be rero bo bahisemo kumwica mu gihe babonye Yosefu. Rubeni mukuru wabo mukuru yagerageje gukiza Yosefu, ariko Yuda yazanye gahunda nshya irimo kumugurisha aho kumwica. Nuko bashuka Yakobo amaze kugurisha Yosefu, bajya kureba se Yakobo, bamubwira yuko Yosefu yapfuye. Maze Yosefu aragurishwa, ageze muri Egiputa ahagurishwa kuri Potifaro. Nshuti mudukurikiye, Data wo mu ijuru ntababaza nkana cyangwa ngo ababaze abantu ku bushake. Afite intego ye muri serwakira no mu muyaga no mu muriro no mu mwuzure. Uwiteka yemerera ibyago kugwirira ubwoko bwayo kugira ngo abukize akaga gakomeye. Imana ishobora gutuma ubwoko bwayo bugira ibyago ashaka kugira ngo abukize ibindi byago bikomeye.
bikomeye cyane bishobora kubaho. Yifuzaga ko abantu bose basuza umutima wabo neza kandi bitonze, hanyuma bakegera Imana. Kugira ngo Imana ibiyegereze, rero byasabaga yuko abo bantu bahura n'ibigeragezo. Ubuzima bwacu buri mu maboko y'Imana. Imana ibona akaga tugira twe tudashobora kubona. Imana niyo itanga kandi niyo ikiza, igatanga n'imigisha. Bavandimwe, nyuma yaho turaza kureba, nyuma y'igurishwa rya Yosefu, turaza kureba uriya mugabo, uriya musore mukuru we witwa Yuda, uko byamugendekeye, kuko niyo wavuze ati reka tugurishe Yosefu. Ni inkuru ya Yuda na Tamari. Yuda yemera ko ari ibye, ati andushije gukirano kuko ntamuhaye Shela umwana wanjye, ntiyongera kuryamana nawe ukundi. Itangiriro 3:8:26. Bavandimwe, iyi ngingo ya Tamari ndetse yerekana ibyabaye nyuma y'uko Yosefu amaze kugurishwa. Yuda wari wasabye ko agurishwa yavuye iwabo ajya gushinga urugo, maze arubaka, arabyara, abyara abana batatu. Umuhungu umwe witwa Eri yari mukuru kandi yashakanye na Tamari. Imana itangira kugira icyo ikora ku bikorwa bibi by'abana ba Yuda. Ariko ntabwo Imana yahanye Yuda ako kanya, ndetse nta nubwo yahanye Tamari, kubera yuko Yuda yaje kuryamana n'uriya mukobwa, uriya mugore w'umuhungu we, amwita ko ari indaya. Ni iki gitekerezo kivuga? Ariko ntabwo yabahanye kubera amakosa yabo, ahubwo Yuda yemeye ikosa rye, kandi Tamari yafatwaga nk'umukiranutsi. Imana yahinduye ikibi igihinduramo icyiza, kandi icungura Tamari ku buntu. Perezi wari umuhungu wa kabiri wa Tamari na Yuda, ubwo na numwe mu basekuruza ba Mesiya. Murabona ko ari ikintu gikomeye, kandi Tamari ni uwa mbere mu bagore bane bavuzwe mu gisekuru cya Yesu. Reka turebe uko Yosefu yafunzwe. Rero Yosefu arafunzwe, ariko Uwiteka aba kumwe na Yosefu, amugira neza, amuha kugira umugisha ku murinzi w'iyo nzu y'imbohe. Tubibona mu itangiriro 3:21. Imana yari kumwe na Yosefu mu gihe yagurishijwe kuri Potifari. Potifari yari umuyobozi w'abarinzi ba gereza z'umwami. Yosefu cyangwa se Yosefu yashinzwe ibyo Potifari yari atunze rwose, mbese bamushinga urugo, gucunga urugo rwa Potifari. Ntabwo yangijwe n'ubutunzi yari amaze kubona. Ikindi yanze gutwarwa na nyirabuja wari umusabye ko baryamana, nyuma aza gufungwa. Nubwo byagenze gutyo, Imana yakomeje kubana nawe muri gereza, yamugiriye imbabazi kandi imugirira neza, ineza imbere y'umurinzi wa gereza. Yongeye guhabwa inshingano za byose. Yosefu ntiyigeze yibagirwa ko gutsinda kwe ari umurimo w'Imana. Yakomeje kuba umwizerwa ku Mana mu bihe byose. Ni ibintu byiza cyane. Yagumye kumwizerwa ku Mana mu bihe byose, nubwo yari ahuye n'ibibazo bikomeye. Yosefu yabonaga ko igurishwa muri Egiputa byari ibyago bikomeye, ndetse byashoboraga kumubaho rwose, ariko yabonye ko ari ngombwa kwiringira Imana nk'uko atigeze abikora igihe yarindwaga n'urukundo rwa se. Yosefu yazananye n'Imana muri Egiputa, kandi ibyo rwose byagaragajwe n'imyitwarire ye yishimiye hagati y'imibabaro ye. Nubwo yagize imibabaro, yari kumwe n'Imana, kandi yagize ibyishimo mu mubabaro we igihe yari muri gereza n'igihe yababazwaga. Reka turebe inzozi za Farawo, ariyo ngingo ya nyuma y'iki cyigisho. Kandi icyatumye izo nzozi zibonekera Farawo kabiri ni uko ibyo byakomejwe n'Imana kandi izabisohoza vuba. Itangiriro 31:32. Niba Farawo yarabonye inzozi zisubiramo bwa kabiri, bivuze ko ibyo bintu byari bikomeye kandi byateguwe n'Imana, kandi ko Imana izihutira kubishyira mu bikorwa.
mu bikorwa rwose. Yosefu yari yiteze kurekurwa nyuma yo gusobanura inzozi z'umuhereza wa vino w'umwami ndetse n'umuvuzi w'imitsima. Muribuka ko yabarotoreye inzozi, izo nzozi zaje kuba inzozi z'ukuri ndetse bagahura n'ibyo yari yabahanuriye. Ariko umudendezo we ntiwaje, ntiwabonetse icyo gihe. Haje kandi izindi nzozi ebyiri zikomeye zahangayikishije umwami, nuko Farawo ashishikazwa no kumva icyo zisobanura. Nyuma y'imyaka ibiri icyo gihe Imana yaramwivise ndetse iramwibuka. Igihe cy'Imana rero cyari kigeze, batuma kuri Yosefu ngo aze kuzisobanura imbere ya Farawo. Yosefu ntiyari yaribagiwe ko gutsinda kwe mu by'ukuri kwatewe n'Imana. Aravuga ati, ntabwo ibi byose ari kuri njye, ahubwo ni Imana. Imana niyo izasobanura Farawo kandi ikamuha igisubizo cy'amahoro. Inzozi za Yosefu zombi zari zitangiye gusohora. Nyuma yo gusobanura izo nzozi z'umwami, Yosefu yahawe kuyobora Misiri yose. Haleluya! Nyuma yo gusobanura izi nzozi zose, Yosefu yahawe kuyobora Misiri yose. Yosefu ava mu buroko bwe, azamurwa mu ntero, agirwa umutware w'igihugu cyose cya Misiri. Yari wari umwanya w'icyubahiro cyinshi, ariko uwo mwanya nawe waje ufite ingorane n'ibyago. Imico ya Yosefu yageragejwe n'amakuba no gutera imbere kwe. Ubudahemuka nk'ubwo ku Mana bwaragaragiye yihagararaga mu ngoro ya Farawo nko mu gihe yari muri kasho. Yizeraga byimazeyo ko ukuboko kw'Imana kwerekeje intambwe ze, kandi yizeraga Imana buri gihe asohoza imirimo ashinzwe. Yasohoje imirimo ashinzwe nk'umutegetsi, yizera kandi Imana. Binyuze kuri Yosefu, umwami n'abanyacyubahiro bo muri Egiputa bitaye ku Mana y'ukuri, bamenye Imana y'ukuri bari abayobozi binyuze kuri Yosefu. Bavandimwe, turangirije aha iri somo. Iri somo ni somo rikomeye ry'umuhungu wari umwana wahuye n'ingorane zikomeye, maze akageragezwa, akagurishwa na bene se, akajya mu gihugu atazi, akakigiramo ingorane zikomeye. Ariko kubera gushikama ku Mana, Imana yaramuzamuye ku buryo igihugu yagezemo yarakiyoboye. Mbese muvandimwe, witeguye kubabarira mugenzi wawe? Mbese witeguye kuba uri mu byago maze ukibuka Imana? Ndabasaba ngo mubigerageze kandi mubishyire mu bikorwa. Imana ibahe umugisha, naho mu cyumweru gitaha.